Bivuze iki gutwara iki gikombe kuri mwebwe? Ikintu mbivuzeho ni uko ibi ngibi uko atari ubwa mbere tugitwaye, iyo ni nk'inshuro igera nko mu ya gatanu tugitwaye. Urumva ni ibintu sibyo ko biza bidusherenjinga rimwe na rimwe, rimwe tukagitwara, rimwe tugitware. Urumva ko ni ibintu byacu kubitwara kabisa. Si ntitubashije, twakoze kamp igihe kirekire turategura mu buryo bujyanye na tekinike n'abatoza bacu badufashamo gutegura ku buryo buhagije. Icyo nabwira Abanyarwanda cyo ni uko mugumye mu dushyigikire uyu mukino wacu handball urashoboye hano muri Afurika. Ni umukino wari ukomeye cyane, n'ibyishimo bikomeye. Iriya kipe ubwashize yadutsinze finali, twagiye nayo mu Rwanda idutwara igikombe. Ariko nk'uko ejo nari nabibabwiye, nongeye mbibasubiriyemo yuko ikipe ntabwo yari kudushobora. Twakoresheje imbaraga zose zishoboka nubwo bitari bworoshye, ariko tugerageje kwitwara neza. Twabashije kwitegura cyane, n'abayobozi bagomeza kutuba hafi. Ibyo twabazaga cyose barakiduhaga, nta rindi banga y'abakinnyi babegereye ukabaganiriza ukabaha icyo ukeneye, intsinzi iraboneka. Nabashije kugira abakinnyi banyumvishije na konsinye zose nabahaye bazumvishije, yewe ndetse n'umuzamu yamfashije cyane cyane, niho dukuye intsinzi. Kuko mu minota ya mbere byari byanze, ariko mu minota ya nyuma abashije kujyamo neza, abasha gukora imipira myinshi, nibyo bizamuye morale y'abakinnyi, then tubasha kubona intsinzi. Iki gikombe rero cyadushimishije cyane, kuko tumaze iminsi tugiharanira. Nta nubwo ari nabo bwa mbere tubaye igikombe cya FEASA, tumaze kubona inshuro eshanu zikurikiranye. Iki rero nacyo twari twaragiteguye, twari tukiziye. Ibyo gutsinda byo ni ibyacu. Turamenye imyaka itanu yose irashize no muri Arusha twarakihakuye, nta n'indi myaka yagiye ihabanziriza hose twagiye tubona igikombe cya handball. Ku buryo tumaze kuba ubukombe bino bihugu byo muri East Africa ntabwo byo bidutera ubwoba cyane muri handball. Nk'umuyobozi w'ikigo mbishyiramo ingufu, ni ikipe ndetse dufatanyije n'ubuyobozi bw'akarere butuba bugufiya, ku buryo ikipe yacu byaba n'akarere kayihagazeho, ku buryo nanjye nk'umuyobozi w'ishuri niba bugufiya. Tujya dukora camp rero inshuro nyinshi iyo tugiye kwitegura amarushanwa nk'aya ngaya, ku buryo ayo marushanwa ayo camp dusigira umusaruro. Ubu gahunda ni ya yindi, tugiye gukomeza dutoza abana, twongere dushake abandi bana bazaza tubatoza bakiri hasi, ku buryo tubazamukana. Ntabwo rero byabidutungura, kandi turiteguye ko n'umwaka utaha FEASA nabwo tuzongera kugenda neza. Njyewe navuga ko FEASA yagendekeye neza, kubera yuko nk'uko twakomeje kugenda tubivuga tubitangariza abantu, twaje gushaka ibikombe, gushaka imidare, kandi mu by'ukuri urabona ko turimo tubigeraho. Imidare turayibonye, ibiri ya zahabu n'undi wa bronze, ndetse tubonye n'igikombe cy'ikipe yacu y'u Rwanda isinze ikipe y'Uganda. Mu by'ukuri kuri twebwe tuba dushaka kugira ngo tubone ibikombe mu mikino yose, niyo tuba dushaka. Kuko iyo tuvuzanye ikipe yaba iya basiketi cyangwa se yaba iy'umupira w'amaguru, tuba dukeneye ko iyo kipe itwara igikombe. Ariko bitakunze nk'uku, ntabwo dushyira imbaraga gusa kubyo twabonyemo imidari cyangwa se ibikombe, dushyira imbaraga mu mikino yose kugira ngo ubutaha tuzabone ibikombe mu mikino itandukanye, ndetse n'imidari tuyibone mu mikino itandukanye. Ubu ngubu tugiye gutangira umwaka w'amashuri, nabonye tuzatangira umwaka w'amashuri itariki 9 z'ukwezi kwa 9, kandi burya muri Federasiyo ya Sports College dutangiye umwaka w'amashuri, tutangira umwaka w'imikino. Bikaze kuvuga rero yuko tugiye gutangira n'ubundi imikino duhereye ku mashuri tuzamuke, n'ubundi tujya kujya muri FEASA tumaze iminsi myinshi mu mikino, ni naho tuvana amakipe nk'aya ngaya baje guhangana. Ntabwo rero tugiye kubareka ngo bagende bicare batuze babure imyitozo. Tugiye gutangira imyitozo, dugitangira umwaka w'amashuri tuzatangira n'ubundi umwaka w'imikino mu mashuri. Kandi nibwira yuko bene nk'aba ngaba bagaragaje ubudasa, tujyana nabo tuganira n'amakipe n'abayobozi bayo, bakagira uburyo babegera ku buryo budasanzwe, ariko tudataye inyuma na yindi tubona tutabonye ibikombe ariko twabishakaga.